Moses afite girlfriend? Ba yego. Hanyuma se urateganya kuduha ibirori rya? Nzababwira. Nawe se akora ibintu akora iki? Akora ibijyanye nk'ibi ngi bukora? Oya, akora ibintu bi different na nabgazwe. Nagajanye nago ahuriye n'ibi bya fashion. None se ukurikije wenda amahitamo urebye nko muri iki gihe nyine abantu iyo umuntu abona uri umustari abumva ko ugomba gukundana n'undi muntu w'umustari, wowe type yawe umukobwa uri type yawe n'umukobwa ubumeze gute? Njyewe ntabwo navuga ngo type runaka, ariko numva ko umuntu nyine agira choice yiwe. Niba uri umustari ntabwo bivuze ngo urakundana n'umustari, niba uri utari umustari ntumushaka gukundana n'umustari. So relationship ni ikintu kiri personal, ikintu kiri mu mutima wawe, ntabwo bihuriye na fame, ntaho bihuriye n'ibyo ukora. Yenda bishaka kuba involved mo gakeya mu buryo bwo gufashanya, ariko ntabwo kuri njyewe nta kintu biba bivuze. Nkunda umuntu kuko namukunze, kuko nakunze umutima we, cyangwa ko nakunze communication cyangwa uburyo bwo kwegerana buri hagati yacu. Bitavuze ngo agomba kuba ari iki, bitavuze ngo agomba kuba akora iki ngiki. Nta type ngira mu buryo buri physique, ariko ndeba uburyo imyitwarire, ukuteye, ubumuntu muri rusange, ariko bitavuze ngo physical appearance matters a lot for me. Kuri wowe ni ihe myaka iri ideal, imyaka myiza umuntu agakwiyeho gukora nka mariage, ukuyemo ibyo kuvuga ngo wenda wabaye successful ntaba successful, igihe wumva nka uvuga uti kigiye rwose naba nashaje, ni nk'imyaka ingahe? Ngiye kuri njyewe nta gihe gihari. Kuri njyewe igihe cyose umuntu uri ready, utari umumina, utari munsi y'imyaka 18, numva ko igihe cyose wumva ko uri ready, witeguye mu mutima wawe kuba wafata izo nshingano zo kubaka urugo, wakubaka urugo. Bitavuze ngo ugomba kuba ufite iki, ugomba kuba ufite iki. Igihe cyose wumva uri ready, ukumva ko birakunogeye n'uwo mukundana, nta myaka ihari kuri njye iri limit, cyangwa se ukumva ko udashaka no kujya kubaka urugo kuko ufite izindi priorite atari ibintu nyine uri gushyira imbere. Nta myaka ihari ko navuga ngo washaje, cyangwa se ntabwo wakoze ubukwe kare. Kuri njye nta myaka ihari. Mese ku bijyanye n'uko bajya bavuga cyane cyane nko ku basore, bakavuga ati abasore babonye umusore w'umumodo bakavuga ati uriya ni umutinganyi, abamodo ni abatinganyi, byo bivugaho iki? Ibyo ngibyo nibaza ko yenda bivuga n'abantu badasobanukiwe, sinzi ariko nabyita, kubera ko kariyeri y'umuntu nta hantu ihuriye na personality yiwe, cyangwa se n'ubuzima bwiwe buri prive. Abasore cyangwa se abakobwa baba model, nkunda kumva bivuga cyane muri industry ya fashion, ibyo ngibyo ni ibintu biri ahantu hose. Kuba uri umumodo ntabwo bivuze ko uri umutinganyi, kuba utari umumodo nabyo ntabwo bivuze ko utaba umutinganyi. So ibyo ngibyo ni ubuzima buri prive, ntabwo bivuze ngo niba uri umumodo ni kariyeri. None se bihuriye hehe n'imyitwarire yawe cyangwa n'ubuzima bwawe buri prive? Kariyeri yawe ntaho ihuriye n'ubuzima buri prive. Mu bamodo ashobora kuba ari umumodo atari ari we, cyangwa se ashobora kuba ari umumodo cyangwa umudesigner atari nawe, ntabwo bivuze ngo ntabwo ari itegeko. So urumva rero kimwe n'ushaka kuba ukora muri office uri we, cyangwa ukaba uri umushoferi uri we, ibyo ngibyo ntaho bihuriye n'ubuzima bwa buri professionnel cyangwa se ibintu ubukora. Ni ibintu bitandukanye cyane, nta nubwo abantu bakwiye kubyasosia na kariyeri z'abantu. Iyo urebye wenda wowe wagiye ahantu henshi, wahuye n'abantu benshi batandukanye, wageze mu bihugu bibamo imico itandukanye, iyo urebye ibi bintu nyine by'ubutinganyi usanga ari ibintu byateje induru ahantu hose, wowe kuri wowe ubifata gute? Njyewe kuri njyewe nta nubwo numva impamvu byakwiye guteza induru, kuko nta nubwo numva impamvu abantu babihaho attention cyane. None se ko naza nka ku blaming ngo kuki uri umukobwa, cyangwa kuki wari umugabo, kuki wakoze ubukwe? Ibyo ni ubuzima bw'abantu buri personnel, kandi njyewe kuri muri kamere yanjye nubaha, nkunda kubaha abantu, nkunda kubaha rights z'abantu, nkunda kubaha imiterere y'abantu. Dufite imico itandukanye, dufite aho twavukiye hatandukanye, ufite ukusa, wowe uri inzobe, ngende igikara. So
ibyo ngibyo ntago nshaka kubivugaho mu buryo buri negative na rimwe kuko numva umuntu uko ateye nta nubwo nkeneye kumenya ngo uri umutinganyi cyangwa ntago uriwe icyo nkeneye kumenya nuko turi kuvugana hari icyo duhuriyeho hari icyo uje kunsaba service mufata nyine nkuko nafata undi muntu wese ntago numva impamvu bikwiye no guteza impagarara abantu babaho ubuzima butandukanye muri societe tuba muri societe zitandukanye umuntu wese abaho ubuzima uko abushaka nuko nge ndumu artiste mvuga biri free umuntu wese agomba kuba free akumva ko agomba kubaho ubuzima ashaka ukora ibyo ushaka urya ibiryo ushaka n'ubuzima bwawe ntabwo navuga ngo ndinjira muri life y'abantu ko bateye cyangwa se uko babaho kuko umuntu wese ajera ubuzima bw'uko bugenda nta nubwo abantu bakwiye ku blaming abantu ko uko bameze cyangwa uko bateye cyangwa uko nibo uri different n'undi muntu umve ko wabimwangira nta ibyo bintu by'urwango cyangwa se guhetinga abanyarwanda tukwiye kubirenga cyangwa no muri rusange isi yose turimo kubirenga umuntu areba ubuzima bwe urebe ikiguteza imbere ikigushishikaje gahunda yawe ari ushyira imbere urebe kuvuga ngo runaka yagize gutya cyangwa se umwangire ko ateye gutya kuko ari different kuri wowe ari different nawe ibyo ntaho bihuriye n'icyo umuntu abakora cyangwa se n'ubuzima bwe buri professionnel muri rusange.